Classroom Productions. Ya ati bitsebye turetse ihangana niga kumwamba byumve koko ko ari hafi ntaho all this over no rijambo bitinyazo G A I D listen this a bit we can talk a free process means all the nimos is query muri human nibagirwa vuba nyumva ndapo vuba pfusha nanga puna tuza nana ku nyuma nka kuvuza beat z'umujinya nyumva ntari film maps not a will let's talk about the film we all not the fucking pool we drink a fun is hard nigga we shoot this fast yeah rasini pepa rasini high the fuck if ifa ku mutima bigakura ku Avenge, Matigi Sidana ni Scrabu, Vessing Amena, Ivaga Tadi Horan, Nacho was on Pira. Yeah, Nigga, nigga, ha, daka se ku kontimu kasi. I have a power, no fear, in my head. I'm a newcomer, come again, hereke. Ugita wa chukiro ganja medikira, kubatazi neza muri game. Uchake ngushoneshe neza igemu. Daka gemu duchina kuyoka niyo neko, timoti rika jemkwa. Before as I keep a ya, jenda pusura yo bja. Jenda pusura yo bja. Jenda pusura yo bja. Jenda pusura yo bja. Ya. Ninchirira Mike bose batangara batumurara ibisugu papira de genge mukupa tubarusha na swagaga banyagufera sha izi vibe twese nca uyu mwana utose na zepiko maze mukome byose ataha ryoshye uwatose na heze mukome izi ryoshye izo koro ni sari izi phone izo bori igishoro ni taru bukaro numuso roya biti twabe ngutse tamo tuyice na bute tini fite umwanzi rubute sakote za afike juzere kababi rekabiri nizishire mukore biza gwire. Thank you.